وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم، فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله. متفق عليه. حديث يفوي كني رافع من خديج إيمان ميشي من راتب جلتي تقاعد يقدوك رسالة يا مغرب تقصاري ترك من هو إيمان صلى الله عليه وسلم tukamara gusari umwe muri twa kaba yataha gasubiriwe mu rugo kandi agashobora kuba yabona aho ashobora gutera icumu rye rikagwa akaba yaribasha kuribona. Hadith iri muri Bukhari na Muslim. Iyi hadith ni somo litwigisha yuko abayisilamu benshi aho usanga bakerereza swala ya maghrib cyangwa se ugasanga bashobora kuba bamara gusari ijoro ryinjiye. Iri ni kosa cyane. Salatul maghrib ni byiza ko muyisari ku buryo mva mu musigiti umwijima utaraba mwinshi cyane. Kubera ko kugira ngo abasaba bintumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam batubwire ko umwe yashoboraga gutera icumu rye ahantu akaba yabasha kuribona wahina idhin kandi icyo gihe ntabwo hari hari amatara nka y'iki gihe nuvanga iyo umwijima wazaga warazaga bisobanuye ngo salatul maghrib bayivagamo butariri joro ngo ryinjire ryose rimwe rya salatul isha. Bityo ro salatul maghrib ni byiza yuko abayisilamu tuyitondera cyane kusanga ahantu henshi bayisari bwije cyane. Uyu rero atubwira ngo umwe muri twe yajya gasubiriwe ashobora kuba yatera nabl cyangwa se rumh ashobora gutera icumu rye cyangwa se umwambiwe akabasha kubona aho waguye. Bisobanuye ngo salatul maghrib ni byiza yuko abantu tuyitondera kandi bifite agahe gato iyo utitonze cyane hari igihe al-isha yinjira mukiri muri ibyo ngibyo. Wallahu alam.